namahana asize mu muryango wabo reporteze ko ntuza kuri ku Kakiri yemerewe bwe ko yamunegeshije araruje mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere mu mudugudu wa Tetero akagari ka Kamuhoza umurenge wa Kimisagara nibwo humvikanye inkuru y'incamugongo w'umubyeyi warusanzwe ari mwarimu muri aka gace ngo yasanzwe mu nzu yapfuye mu masaha ya mu gitondo aho bikekwa ko yaba yishwe anizwe n'umwana yarabereye mukase amunigishije umugozi wa laronje nkuko Nsabimana Jean Damascene umuyobozi w'uyu mudugudu watabaye mbere ndetse n'undi mutura je mugenzi we bahahuriye babidutangarije umuntu tubana mu hano mu mudugudu ushinzwe ni mutwara sibo niwe wageze hano hanyuma bamubwira ko amenyesha abantu yabafitiye nimero za telefone cyane cyane nkatwe abayobozi tuba mu mudugudu ampamagara yambwira ati wamenye byabaye musobanura ko nta bimenye arabinsobanurira kubera ruko nari ndimo kwitunganya kugira ngo nge muri dushe ntarabe njyamo ndangire gukaraba ndambara ndaza nsanga hano hari abantu bakeye ukurikije nyine ko umuntu n'ubundi yari muzima kandi abantu barimo guhamya ko n'ejo bari bari kumwe kandi yari arimo yigisha n'abana kubera ko ni umwarimu kazi akaba yari arimo anigisha hari n'uwavuga yigisha abana hano mu rugo akaba kandi hari abavuga ko yari arimo aravoma n'amazi ntacyo yararwaye ikintu nari nabonye ko arwaye kuko nari namusuye ni ikirenge cyari cyamenetseho amazi kuko yari yambwiye ati maze icyumweru ntajya ku ishuri ati amazi yaranyokeje nicyo twari tuza arwaye nta kindi yararwaye ibi bintu icyo mbivugaho nuko ntabihakana impamvu ntabihakana nuko uwo musore n'ubundi n'umupangayi yari arimo aramushinja ko yari arimo aramukubita imigeri ikindi kandi nuko mu gihe gishize hari umupangayi wabaga hano bita mama mucyo nuvuga ngo uwo mupangayi yaramutangiye mu gitondo agiye kuri toilette aramunika amutesha n'igitenge yari yambaye asigara n'agakariso abaturage barabibona uwo nguwo n'umupangayi wari hacumbitse ireporteze ku ntuza kuri ku Kakiri yemerewe bwe ko yamunigishije araronje kandi aronje bayibonye atunziko umukecuru yapfuye ndamubwira ntiyishwe n'iki kuri umusazi ntiyishwe n'iki ati reka yapfuye nzamwiruka inyuma ngeze hano usanga kuko yapfuye usanga ntiyapfuye kuko mbwira abaturanyi nti mama ninjye yapfuye niko nabimenye nta ribi rye twarabanye twaraturanye nimukiye hano ahari nta kibazo yari afite rwose ntacyo narinze afitanye n'abana sinzi icyo yaba yamuhoye sinzi icyo yaba yamuzishije ntacyo nzi pe umwana w'umugabo yamureze akiri mutoya ni nk'aho yamureze ari uruhinja bakomeza bifuza ko uyu mugizi wa nabi ngo yakurikiranwa agahanwa by'intangarugero twe nk'abaturanyi twari tumuzi uriya mubyeyi duturanye bamuhana by'intangarugero kuko iki si igikorwa cyiza yaba yatanze cy'intangarugero usibye ko ari amahano yakoze ni amahano asize mu muryango wabo umuntu murabona ko yari asanzwe ari umumotari twebwe iyo tubona akoreye ibintu nk'umubyeyi wamureze akamukoreye ibintu bimeze gutya ntabwo twemeza ko abantu yahekaga kuri moto atabakoreraga ihohoterwa nk'iringiri nuvuga ngo yari akwiriye guhanwa rwose bigaragaza ko agahanwa mbese byemewe n'amategeko uyu musore bikekwa ko ari we wishe uyu nyakwigendera ngo akimara gukora aya mahano yahise yishyikiriza inzego z'umutekano Kakiru ndetse na ubwe ngo yemereye ko yamunigishije umugozi wararonje gusa abatuye muri aka gace bavuga ko n'ubundi uyu musore yari asanzwe agira urugomo rukabije ariho bahera basaba ko yakanirwa urumukwiye ubwo BTN TV yavaga muri aka gace uyu murambo wa nyakwigendera warujyanywe ahabugenewe ngende Jahami iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ni ikiraro cyo kuri ruhurura inyura mw'amazi ava mu birunga kikaba gihuza imidugudu ya Manjari na Rukingo yo mu kagari ka Murago mu murenge wa Gataraga wa karere ka Musanze
abaturage bakoresha iki kiraro baravuga ko bahura n'impungenge zikomeye cyane baterwa nuko ibiti byo kuri icyo kiraro byashaje bikaba bigenda bivunika ari nako hagwamo abantu ari abakuru ndetse n'abana bato iki ngakaba ari ikibazo gihangayikishije abaturage bo muri aka gace ndetse n'abandi bakoresha icyo kiraro miraro cyarangiritse urabona cyaracitse abana baraza bakagwamo amatungo nayo nuko abanye kandi ni abanyeshuri banyura bagiye kwiga urabona ni ikiraro gihuje umudugudu wa manjari n'uwa rukingo igihurirwaho n'abantu benshi imbogamizi rero dufite iyo abana bagiye gutambuka tugira ikibazo natwe ubwacu ukubona ko n'abantu basigaye bahanyuza imitwaro bakabanza gupakura kugira babone kucyambuka imbogamizi ya mbere ni ubuhahirane bugoye kuko urabona nk'umuntu ufite imitungo inaha ntabwo yashobora kwidepoza ijyanye ku isoko byose ni ukumanza bagira ute bapakurura bakabona bakonya bagapakirira hirya y'ikiraro abana ku ishuri buriya nk'umubyeyi utuye inaha kohereza umwana kwiga ruguru mu rusambu biragoye cyane iki kiraro kiratubongamiye kubera ubuhahirane no kukanyura ufite ubwoba impungenge kiduteye n'abantu bahanyura benshi n'abana bakakunda kuhambukira bagiye ku ishuri imvura yaba yaguye impungenge dufite uko umwana yaba yagira ikibazo akagwamo natwe tukaba twahagirira ikibazo aba baturage kandi baranavuga ko n'ubuyobozi bw'imidugudu ihurira kuri icyo kiraro nabwo bumaze igihe bubona ko icyo kiraro cyangiritse mu buryo bukomeye ariko ngo abaturage bagategereza ko abo bayobozi bazakora ubuvugizi bw'icyo kiraro bagaheba dutuma ba mudugudu ntibagira icyo bakora ari mudugudu wa manjara arakizi kwako nawe akinyuraho n'uwa rukingo ariko ibyo ngibyo ntacyo babikoze ubuyobozi burakizi kubera ko n'abayobozi bamwe na bamwe bakinyuraho dufite inzego z'ibanze zisumbuye ba gitifu buture urumva abayobozi barakibona rwose bitewe n'uburyo iki kiraro cyangiritse cyane abaturage bakinyuraho baravuga ko mu bihe bitandukanye hakunze kugwamo abantu bamwe bakavunika abandi bagakomereka bikomeye haguyemo umumotari bamutwara ku bitaro hagwamo n'undi muntu umudamu wo muzuri no gutemba noneho umugerana harayipfo baratabara cyakoze avamo ari muzima kiraduhangayikishije cyane abana b'umwaka imyaka ibiri n'ejo bundi ku isi abata hari umwana wari ukiguyemo haboneka umugenzi abaramufasha abantu baragwa gusa nta wari wahagwa ngo apfe ariko barakomeretse bamwe babaye ibimuga abandi bararwaye barwariye kwa muganga icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko iki kiraro cyasanwa mu buryo bwihuse kugira ngo kireke gukomeza kugwamo abantu kandi byoroshye n'ubuhahirane hagati y'abatuye muri aka gace mudukorere ubuvugizi byibuze babe badukoreye ikiraro gikomeye kizaramba turasaba ubuvugizi yuko mwadukorera ikiraro tukajya tubona uburyo twakwambuka cyifuze yuko wadukorera ubuvugizi bakagikora ugerageze dukorera ubuvugizi turebe ko badushyiraho uduti umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gataraga Mico Myiza Herimani nawe aremeza ko ikibazo cy'iki kiraro cyashaje bakizi hagati aho ngo bakaba bagiye gukora ibishoboka byose kugira ngo gisanwe mu gihe cya vuba icyo kiraro kuko kirahari ikeneye ubufasha turiho tuganira n'ubuyobozi bw'akarere ngo turebe uburyo badufasha ko haboneka ibiti wenda byashyizweho hanyuma byamara kuboneka abaturage bakakora umuganda bakabihageza kugira ngo icyo kiraro cyongere kuba nyabagendwa iyo gahunda rero iriho turiho tuganira n'ubuyobozi bw'akarere kugira ngo turebe yuko ibyo ngibyo byakorwa mbaho icyizere tubaha ni uko mu by'ukuri nk'uko mbivuze turiho tuganira n'ubuyobozi bw'akarere kugira ngo turebe uburyo twafata ku biti bisanzwe ari bya leta cyangwa se bya leta kugira ngo tubyifashishe ibiti rero nabyo akenshi usanga kugira ngo haboneke uburenganzira bwo kubitanga ngo bisarurwe cyangwa se ngo bikoreshwe ntabwo ari ako kanya kuko nabyo biba ari ikintu cy'ingirakamaro nubwo biba bigiye gukemura icyo kibazo kindi ariko hari umurongo uburiho ubanza gutangwa kugira ngo ibyo biti biboneke ubwo rero ntekereza yuko biri hafi gusoza iyo nzira yo kubisaba iri hafi rero bashonje bahishiwe mu minsi mikeya rwose ikiraro kirakorwa aba baturage baravuga ko hashize imyaka igera kuri itatu iki kiraro cyarangiritse bikomeye ku buryo ngo gukomeza kukinyura hari amabura kindi aha akaba ariho bahera basaba ko batabarwa kugira ngo iki kiraro kibe cyakorwa mu gihe cya vuba Gasto Nirembere BTN TV Aba baturage batuye mu mudugudu wa Nyamitemeri mu kagari ka Munini mu murenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagana
Bavuga ko bahangayikishijwe no kuba nta rezo za telefone bagira ngo nugize ikibazo kugira ngo atabaze mugenzi we biba ari ikibazo. Mu by'ukuri rero kuba nta marezo nkange mfite telefone iyo ndyamye ubwo nta muntu wampamagara yewe ubwo ngubwo nanjye nta sinahamagara mbese ubwo kubura amarezo byangiza byinshi nanjye ndi umunyonzi nkunda kubona bampamagara ati ngo ino utwara akaraka kanaka ariko hari igihe bidakunda ubwo mbese ni ukuvuga ngo amanetiwaka nyabona ndi nk'ikabuga cyangwa rugende nce zingiyi za gatare nta manetiwaka ntayo perezo nazo zo kuri MTN zo kuri Airtel zo nazo zamuka tukajya rwiriya cyangwa tukajya rugende gushaka herezo ingaruka ni uko utabona n'umuntu wajya guhamagara umuntu wakabaye wamuhamagara uri hafi yawe ukamubona hafi yawe utagiye kure cyane. Bakomeza bifuza ko bakwegerezwa iminara kugira ngo itumanaho ryabo ngo ribe ryakoroha. Twebwe turifuza wenda nk'ubuyobozi bwaza bukaduha iminara hafi noneho natwe tukagerwaho n'iryo terambere. Twifuza kuba dushakira umunara hano hafi tubona amanetiwaka. Mbonye Umuvunyi Rajab n'umuyobozi w'aka karere ka Rwamagana yadutangarije ko iby'iki kibazo koko bakizi ariko nk'ubuyobozi bakomeza kugenda bakora ubuvugizi ngo dore ko mu tundi duce natwo tutabonekagamo rezo bagiye batangamo iminara n'abangaba nabo ngo bagomba gutegereza bihanganye mu minsi mike iki kibazo kiraba cyamaze kubona umurongo. Aho nta network ihaba ntabwo hari ahantu bahagarara ubwo nawe unyeganyeze gato yakarira nta network ihaba MTN imaze kutwubakira ariko nawe ntatangira gukora neza. Ikibazo cya network twese turakizi no ku rwego rw'igihugu barakizi na MTN irakizi. Ubusanzwe usanga abaturage bakoresha amatelefone batanga amakuru haba ahari akazi ndetse n'izindi gahunda zitandukanye ariko muri aka gace abaturage baho usanga bavuga ko ibi ngibi ari ibidashoboka. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Rwamagana ho mu burasirazuba bw'u Rwanda.